Gura inzu nziza nk'iyi ngiyi. Iyi nzu ni imari cyane. Reba ukuntu igaragara nimugoroba. Urabona yuko nimugoroba ifite urumuri ruhagije, design yayo iragaragara neza cyane. Ni inzu nkubwiye ngo ku mugoroba iraryoshye cyane, niyo mpamvu nanjye naje kuyikwereka mu masaha ya nimugoroba. Ariko no ku manywa ni inzu igaragara neza kuko ifite inkingi nziza, design nziza. Inzu iri ku giciro cya miliyoni 160, iri hano mu Karere ka Kicukiro, Umurenge wa Kanombe, hano aho bita mu Busanza, hafi y'aho bita kwa Bamporiki nimba uhazi. Igizwe n'ibyumba bine, toilette eshatu, ikaba irimo ibice byose byiza: salon nini, igikoni cyiza, salle à manger nziza, parking ishobora guparikamo imodoka eshatu. Ni inzu nziza ndakubwiye. Noneho wagera kuri iyi rooftop yayo, uyihagazeho uba ufite view nziza cyane. Niba rero uri intéressé kugura inzu, reka mbane nawe dutemberane iyi nzu, uze tujyane duhereye hano kuri izi escalier zizamuka hano, zikazamuka ziza hano kuri iyi terrasse nziza, terrasse ushobora kwakiriraho abantu benshi, abantu bawe bakaba naho wahatera intebe. Urabona ko uri hano nibwo ubona aya mavaze, aya matara meza agiye ariho, plafond nziza, za nkingi nziza ziteye neza ku buryo ubona ari ibintu bigendanye. Ikagira urugi rwiza hano rukoze mu rubaho rwa muvura, urugi ubona rukomeye narwo rufite design nziza, ariko runatanga ikaze muri iyi salon nakubwiye nziza nini, salon igaragara neza, salon yisanzuye rwose. Miliyoni zawe 160 zizanye wagura iyi nzu nziza iri hafi y'umuhanda wa kaburimbo. Kandi izo miliyoni 160 ubwo zirimo n'ibiganiro, plafond nziza igaragara neza, iriho amatara meza nimugoroba. Noneho nibwo ubona ubwiza bw'inzu, nibwo ubona ukuntu inzu iba igaragara neza. Twakomeje, tuvuye kuri iyo salon turahita tugera hano kuri salle à manger, nayo nziza igaragara neza, isa neza, salle à manger nini nayo ishobora kujyamo intebe neza zikaba ziteye neza aho kurira. Iyi salle à manger rero hano ihafiteho n'icyumba, cya cyumba gikunda kwitwa icy'abashyitsi, icyumba nacyo kinini, kuko iyi nzu yubatse mu kibanza kinini, igiye ifitemo ibice binini byinshi. Urabona ko ni icyumba cyiza, gisa neza, kigaragara neza, icyumba ubona gihagije, plafond ya gypsum, idirishya rinini, ya makaro meza. Iki cyumba rero kirimo n'iyi douche nayo, douche abashyitsi bashobora kuba bakoresha mu gihe bari kuri salon, cyangwa se ikaba yanakoreshwa n'abantu bari muri iki cyumba bawe. Reka nkomereze hano, njye kukwereka ibindi byumba bitatu biri hano kuri uru ruhande. Ariko inzu yacu igiye ikinzwe n'imbaho nziza zikomeye, imbaho za muvura zigaragara neza. Twakomereje kuri aya matara ari muri iyi corridor meza, amatara ubona asa neza. Icyumba cya mbere rero kiri hano. Ni ibyumba binini, igiye ifitemo ibyumba binini. Urabona ko ibyumba byose bigiye birimo ni ibyumba bigaragara neza kandi binini. Hanyuma aha naho tuhafite ikindi cyumba. Ibyumba byose biri muri iyi nzu uhageze wabikunda kuko ni binini, ni bigari, birisanzuye, birimo plafond ya gypsum, birimo amadirishya manini, amarangi meza. Urabona ko mu by'ukuri uguze iyi nzu waba ukoze deal. Miliyoni 160 iyi ngiyi yaba iyawe. Ahangaha tugeze muri douche. Bino byumba bibiri mberetse bihurira kuri iyi douche turi kukwereka, irimo amakaro meza, irimo ibikoresho byose byiza. Hanyuma rero nyuma y'ibyumba bitatu turahita dukomereza no kuri iki cyumba cya chambre principale, chambre principale nziza cyane kuko ukiyinjiramo uhita ugera kuri uru rwambariro rwayo. Ifite urwambariro rwayo rwiza narwo rurimo garde-robe nziza nini ku buryo yabika imyenda myinshi. Aha niho noneho rero dusanga chambre principale, noneho ifite douche nziza, shower yihariye nyine ubona ya chambre principale, amakaro hose. Ndakubwiye ngo iyi nzu ni deal cyane. Nimero yacu ni 0783300250. Iyi nzu waza tukayikuha ikaba iyawe. Aha rero ngeze ni handi noneho nsanga icyumba cyo kuryamamo, naho kuryama gusa. Ni hanini, harisanzuye, kuva ku makaro hasi, inkingi ziriho amadesign meza, amatara meza. Ndakubwiye ngo ukeneye nko kugura inzu iyi ngiyi yaba iyawe. Reba nk'aya matara agiye asa neza mu by'ukuri, plafond nziza ifite ibintu byinshi byiza nakubwira. Noneho iki cyumba akandi karusho. Ifiteho terrasse hano ushobora kwicaraho igihe uvuye muri salon, ariko ubwo iyo terrasse iriho hano n'akanya ka office. Twibutse no gushyiraho n'umwanya wa office. Urabona ko ari ibintu nabyo bisa neza, bigaragara neza. Igice cya nyuma rero ngiye gusorezaho, nimuze tujyane mbereke igikari n'igikoni cy'iyi nzu. Ze hano mu gikari, igikari cyiza kigaragara neza, kirimo ibisabwa byose, igihe aho kogereza, igikoni cyo hanze, ni igikari nyine kirimo byose. Hanyuma ariko ubwo muze mbereke n'igikoni cy'iyi nzu. Ifite igikoni kinini cyiza kirimo ibice byose, utubati twiza twinshi tugaragara neza, utubati nyine ubona tw'umweru dusa neza, umwanya wa firigo, umwanya wa cuisinière. Ibice byose biri muri iyi nzu biri tayari kandi bimeze neza. Ndayigutembereje rero, uri intéressé kuba wayisura, nta kindi ni ukuduhamagara kuri nomero yacu twashyize muri videwo, ukaza tukayikugezaho. 160 nicyo giciro, miliyoni, ukaza ukigurira iyi nzu nziza iri hano mu Busanza.